Tukatwumve ijambo ry'Imana. Zaburi ya 12 ni ngufi, reka tuyisome. Uwiteka tabara kuko uri umunyarukundo ashira. Abanyamurava babura mu bantu, bose barabeshyana bavugisha iminwa ishyeshya n'imitima ibiri. Uwiteka azatsemba iminwa yose ishyeshya n'ururimi rwirarira. Abavuze bati tuzanesheshe indimi zacu, iminwa ni yacu, udutwara ninde? Kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, nonaha ndahaguruka, ni ku Uwiteka avuga. Ndashyira mu mahoro uwo bacurira ingoni. Ingoni, amagambo y'Uwiteka ni amagambo atanduye. Ahwanye n'ifeza igeragejwe mu ruganda rwo mu isi, ivugutiwe karindwi. Uwiteka uzabarinda, uzabakiza b'iki gihe iteka ryose. Abanyabyaha bagenda hose impande zose, iyo abatagira umumaro bashyizwe hejuru mu bantu. Amen. Ijambo tushaguhagaraho cyane cyane niri ku murongo wa kabiri, ariko nago bijyanye n'Ikinyarwanda. Sauve éternel, car les hommes pieux s'en vont. Les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. Nguiteka tabara kuko abakiranutsi bagenda bashiraho cyangwa bagenda bava bagenda bashiraho kandi abizerwa bakagenda bava mu bana b'abantu. Mu bisanzwe si ukuvuga gusa ko abakiranutsi Dawidi nabwo aravuga gusa ko abakiranutsi bajya mu ijuru n'abizerwa, ahubwo hano izaburi ishwemo ikintu gikomeye cyane. Ishwemo n'ubuhanuzi bwa sosiyete yo mu gihe cy'irezo turimo. Ni ukuvuga ngo ubukiranutsi buzagenda bushira cyangwa buzagenda buba buke mu bantu. Amen. Alleluya. Car les hommes pieux s'en vont. Ngo tabare kubera yuko ubukiranutsi bugenda buba buke, bukendera mu bantu. Les hommes pieux ntabwo bakiri benshi, abakiranutsi. Les fidèles, abizerwa ku Mana ntabwo bagenda baba benshi. None ngo Uwiteka atabare. Amen. Nubwo Dawidi yaravuga sosiyete mu gihe cye, ariko umwuka wera yayishuraga n'abantu mu gihe cy'irezo iyi si yacu ya none. Na nibyo Yesu nawe yavuze muri Matayo 24 umurongo wa 12. Aravuga mu mwami, aravuga ko mu gihe cy'irezo uko sosiyete zabimeze. Maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja. Amen. Aravuga ko mu gihe cy'irezo ubugome buzagwira. Umva iyo bavuze ubugome, mu gifaransa iniquité mu cyongereza, ni kuvuga birenze gusa ibyaha tubona. Nuvuga ngo ni imizi iri mu bana b'abantu barazwe na Adamu kugicyaha. Noneho iyo mizi y'icyaha tuvukana izagenda ikura, igira imbaraga, iserura imbaraga z'icyaha, uko inyokomuntu izagenda isatira ku iherezo ry'umugambi w'Imana. Ni ukuvuga ngo rero igihe turimo ni igihe cy'uko environnement social y'abantu cyangwa amasosiyete ya kino gihe ku isi, icyaha nicyo kigenda gikura kurusha uko ubukiranutsi bukura. Ibyo rero bifite ingaruka ku mukiranutsi, kubera ko ntabwo turajya mu ijuru, turacyari mu isi. Ukaba mu isi, icyaha kigenda gikura. Urabona Bibiliya itandukanya twebwe mu Kinyarwanda n'icyaha, sibyo? Ariko iyo bavuze icyaha muri Bibiliya, ariho le péché et l'iniquité, icyaha
twita le péché sin mu cyongereza akaba ari na iniquity yo ni mizi tuvukana ya kamere y'ubugome kugomera Imana navuga ko hari cyaha ariyo n'ubuhenebere duva ngo igicirezo ni kizarangwa n'icyaha gusa kizarangwa n'ubuhenebere turi mu bihe rero by'ubuhenebere mvuge muti turi mu gihe cy'ubuhenebere rero ni gute rero umukiranutsi yahagarara mu gihe cy'ubuhenebere atigana ingeso z'abari barahenebera ni gute itorero ryaba mu isi igwiza kugomera Imana ariko ryo rigakomeza kumvira Imana birasaba yuko tubitekereza kuko biratubwira ngo isi yose iri muri wa mubi ngo tuzi ko turabe Imana ariko isi yose iri muri wa mubi urwandiko rwa mbere rwa Yohana 5:19 niko batubwira ngo tuzi ko twebwe abakijijwe turabe Imana ariko isi tubamo iri muri wa mubi urwandiko rwa mbere rwa Yohana 5:19 tuzi ko turabe Imana naho abisi bose bari muri wa mubi amen nous savons que nous sommes des dieux mais le monde entier est sous la puissance du malin tuzi ko twebwe turabe Imana ariko isi yose iri muri wa mubi isi yose iri mu butware bwa Satani ariko twibwe Imana yatuvanye mu butware bwa Satani Imana ihabwe icyubahiro igihe umwami Yesu yahuraga na Sauli agiye gutoteza itorero Damasiko amagambo yamubwiye mujyakoze intumwa ibice 26 baratubwira ngo impamvu nkwiyeretse impamvu ngubonekeye nubwira ngo ngukize ubwoko bwawe n'abanyamahanga ngira ngo utumeho kugira ngo bahumure amaso bave mu mwijima bajye mu mucyo bave no mu butware bwa Satani bajye ku Mana hanyuma babarirwe ibyaha no kunyizera bazaraganwe n'abejejwe umwandu wo mu ijuru Imana ihabwe icyubahiro haleluya ni kuvuga Yesu yadukije ubutware bw'umwijima twese twavukiye mu butware bw'umwijima twese twavukiwe gutwarwa n'igitugu cya Satani haleluya nibyo yatubwira mu Efeso na ko mu Bakolosayi Imana ishimwe Abakolosayi baratubwira Abakolosayi ukukuri guhambaye Abakolosayi igice cya mbere ku murongo wa 12 tugeze ku murongo wa 14 mushima data wa twese waduhaye kuraganwa n'abera umurage wo mu mucyo niwe wadukijije ubutware bw'umwijima yadukije ubutware bw'umwijima akadukuramo akatujyana mu bwami bw'umwana wakunda niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu amen amen nuvuga ngo natwe ubutumwa bwiza buteratugeraho twari mu butware bw'umwijima twari munsi igitugu cya Satani twagendaga nk'uko isi igenda nk'uko Paulo yandika Abefeso bice 2 umurongo wa mbere ukamanuka ngo kera twari dupfuye twishwe n'ibyaha byacu ibyo twagenderagamo kera nk'uko iby'isi bigenda twumvira umwami uteka ikirere ari umwuka ukorera mu bantu bagomera Imana bivuga ngo twese twari munsi y'ubutware ngo bw'umwami uteka ikirere haleluya the ruler of the air ha umwami uteka ikirere le prince de la puissance de l'air mufalme wa uwezo wa anga hari imbaraga ziri hejuru y'isi isi itabonesha amaso kuko ntabwo telesikope zishobora kuzibona telesikope nubwo yari Hubble cyangwa telesikope zitandukanye zireba kure zisubira imyaka miliyari 16 na miliyoni 77 inyuma zikareba mu ntangiriro uko za galaxy zatangiye kwiforma uko amanyenyeri ya mbere atangiye kwiyubaka ibyo byumu munsi birahari byarazamutse mu kirere bizana amafoto hano mu isi bakerekana uko isanzure ryatangiye miliyari 16 na miliyoni
magana inani nyuma ibyo byuma birahari kubera ubwenge Imana yahaye abantu. Amen. Byitwa ama telescope. Ibyo byuma rero bibona amanyenyeri, bibona ibindi, ariko ntabwo bishobora kubona ubwami bw'uwo mutware kubera yuko we abonwa mu buryo bw'umwuka. Na niyo mpamvu, haleluya, bivuga ngo isi mu bwenge bwayo ntiyashoboye kumenya Imana. Bivuga ngo ubwenge bw'isi ntibushobora kumenyesha umuntu Imana. Bariya bose bakomeye, ba Albert Einstein, ba Abel, ba Dirac, abo bose ibihangange muri science, haleluya, abo bose bari bafite ubwenge bwo kumenya byinshi, ariko ugereranije n'ibikwiye kumenywa na gatonyanga. Ariko isi bayiteje imbere mu iterambere dufite, amatara, interineti n'ibindi, ni kubera abo bagabo. Ariko ku byerekeye kumenya Imana ntabwo twabisunga, kuko ntabyo bazi. Yesu yaravuze ngo kugira ngo mubashe kwinjira mu bwami bw'Imana mukwiye kumera nk'abana bato. Abana bato barizera. Nzakugura indege no kudafite n'igare, arabyemera. Abana bizera ibyo umuntu mukuru avuga. Rero iby'Imana ntabwo bijyanisha ubwenge bwawe. Ubwenge bwawe ntibushobora kwinjira mu bwiru bwo kumenya Imana. Na niyo mpamvu rero Bibiliya Imana yayise umucyo wayo. Haleluya. Ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira zanjye. Udafite ijambo ry'Imana rero ntafite itabaza. Nimba adafite itabaza rero ibirenge bye bikandagira atariho, kandi inzira ze zigenda atariho. Bibiliya ivuga ngo hari inzira nyinshi ziboneka mu maso y'umuntu ko ari inzira zimugeza mu mahoro, ngo ariko amaherezo ni inzira zigana mu irimbukiro. Rero ibirenge byacu mu gihe bitamurikirwa n'ijambo ry'Imana ntago bituyobora heza. Inzira zacu ziba ziganisha mu rwobo, ariko ntabyo tuzi. Bibiliya iravuga, ngira mpatindaho muri Yesaya 24 murongo wa 20. Hano hari amagambo akomeye cyane. Yesaya 24 murongo wa 20. Isi izadandabirana nk'umusinzi. Twese dusubiremo. Kandi zanyeganyezwa nk'ingando. Igicumuro cyayo kizayiremerera, kandi zagoye kongera kubyuka. Amen. Ese amagambo murayumva? La terre chancelle comme un homme ivre. Isi zadandabirana nk'umusinzi. Nuvuga ngo byaratangiye deja. Uvuga iti iradandabirana. Isi igenda nk'umusinzi. Nibaza ko twese turazi ko umusinzi iyo kamaze kumugera mu kakayoga ukuntu adakontorora amaguru ye. Nimba wowe bitakubayeho, ariko warabibonye ku bandi. Iyi nzoga zimaze kwinjira mu muntu, haleluya, biramugora gukomanda intambwe ze. Ashobora gushaka kujya hariya akajyana. Imana iravuga ngo isi rero kubera icyaha cyayo kiremereye, Imana izayibona nk'umusinzi. Nuvuga ngo izagenda idandabirana itazi aho ijya. Umusinzi ashobora kujya Nyamirambo kandi atuye Kanombe. Wenda byemera ibyo? Byashoboka? Iyo yanyoye akayoga kenshi, we azi yuko arara i Kanombe ariko agafata iya Nyamirambo. Imana iravuga ngo isi rero mu gihe cy'iherezo ninyireba izaba imeze nk'uwo musinzi. Izaba yibaza ko iriragenda anyaho,
ariko ikitazi iragenda mu irimbukiro. Isi ya none ntagurinda ko bayikubwira. Nisi uno munsi igaragaza neza Yesaya 24 umurongo wa 20. Dunia inayumba yumba kama mlevi. Isi iragerida ndabena nk'umusinzi. L'homme chancelle comme un homme ivre. Elle vacille comme une cabane. Murabona akaruri k'ibyatsi. Iyo haje umuyaga ugira gute? Uragaterura ukajyanaho awushaka. Imana iravuze isi yo mu gihe cyerezo izamera nk'umusinzi. Sibyo? Kandi ngo izamera nk'ingando itumurwa n'umuyaga. Isi turimo uyu munsi imeze nk'ibyo bibiri. Imeze nk'umusinzi imbere y'Imana, kandi imeze niki? Ari mu kinyarwanda bavuze iki? Kabana. Ingando. Imeze nk'ingando ijugunywa n'umuyaga. Ngo vasiye. Vasiye ni ukugenda hirya no hino. Bivuga ngo isi imbere y'Imana iragendagenda ivasiya gutya. Ariko nureba abantu b'isi bataravanywa muri wa mwijima, bo ntabyo bazi. Bazi ko ahubwo isi iragana mu iterambere. Abisi batarahumuka ni kubwira mu ry'Imana. Bazi ku isi iragana mu iterambere. Urabona? Turi mu gihe cya interineti, ikoranabuhanga. Turi mu gihe aho n'abantu prive bafite amafaranga batangiye kohereza ibyogajuru. Mu gihe kiri imbere, ufite amafaranga azajya yishyura itike bakamushyira mu cyogajuru kikamujyana ku kwezi n'ahandi. Ntuzi ko byatangiye? None se mu buryo bwa kimuntu si iterambere? Mu gihe cyabaye Isaya hariho na moto. Na moto ntiyari ihari mu gihe cya Yesaya. L'histoire de l'aviation, indege ntabwo ari za kera. Amen. Ni kinjana kimwe na myaka n'indi myaka mike. Amen. Niho isi yatangiye gukora indege za mbere. Haleluya. Izi ndege ntabwo zifite imyaka myinshi. Mu bisanzwe iri terambere twe tuvuga ryihuse cyane mu kinyenjana cya 20. Ariko mbere y'ikinyenjana cya 20 isi yari ikiri cyenyeri. Ntabwo ari kera aho haba umuvuduko w'iterambere. Kandi nabyo Bibiliya yarabivuze ngo iyo si uko izagenda idandabirana nk'umusinzi ikajugunywa hirya no hino n'imiyaga nk'ingando. Amen. Ngo ikindi nacyo ngo ubwenge buzagwira. Ariko ubwenge bukagwira hagati yo kudandabirana. Ubwenge bukagwira hagati yo guteranywa hirya no hino n'imiyaga y'abadayimoni. Uyu munsi rero turo turaba muri paradox, babita paradox. Paradox ni ibintu bihabanye. Ufite amaso y'umubiri abona ko isi iratera imbere muri tekinoloji no mu bindi bitandukanye, ariko ufite amaso y'umwuka rero ntabwo abona ko isi itera imbere, ahubwo isi iri irasubira inyuma cyane igana mu rwabayanga, rwarwo rudafite iherezo. None iri jambo ry'Imana rimaze imyaka 2000 hafi na 800. Iri jambo rya Yesaya ibice 22 murongo 20 rimaze imyaka 2000 hafi na 800. Amen. Ibinyinjana 28. Yesaya yabayeho nk'imyaka 700 mbere ya Yesu. Kinjana 18. Ruvuga ngo iri jambo rimaze ibinyenjana 28. Ariko uyu munsi na ushobora kurinyomoza. Dore
nyuma y'intambara ya mbere y'isi. Amen. Amahanga ya ruture yarateranye aravuga ngo aya mahano ntazongere, never again. Bashinga icyo bita Société des Nations ariyo yabyaye ONU. Barayishinze kugira ngo intambara nizongere kuko babonye ububi bw'intambara. Amen. Aho ni 14, 18 la Première Guerre mondiale. Ha? Yumikimo 1914-18. Si bien. Amen. Bavuze ko aya mahano ntazongere. Bashinga Société des Nations. Amen. Mwaka 1939. Imyaka ingahe? Imyaka ingahe? 21. Never again iratumuka. Isinjira mu ntambara ya kabiri ya rutura. Mabyubise. Nani gice cy'ikinyenjana imyaka 21 isinjira mu ntambara ya kabiri. Yarimbuye miliyoni zisaga 35 z'abantu. Tudashizeho gusenyuka ku Burayi. Amen. Kugeza wa Amerika izana plan Marshall kugira ngo bongere bubake. Ariko ari inzira kandi yo kubinjiza mu myenda. Amerika yazamutse cyane nyuma y'intambara y'isi ya kabiri. Mu gihe ibindi bihugu byasenyutse, Amerika yo yari yubatse kubera ko intambara ntabwo zagwanuye muri yo. Uvuga uti nabyumvise. Manishimwe. None intambara irabaye. Igihumbi kimwe 1939 irangira 1945. 1945. Bonge baricaye ngo never again. Ibihugu bya rutura byanesheje intambara byo bita les alliés. Amen. Baricaye kandi bati aya mahano ntazongere. Icyari Société des Nations gihinduka ONU, umuryango wabi Organisation des Nations Unies. Uyu munsi ONU ifite ibihugu 193. Mvuge muti ni nk'ibihugu byose. Ah? ONU ifite ibihugu 193. Ni nk'ibihugu byo byose. Sibyo? None. Never again y'ubu ya kabiri irashinze ibirenge. Uyu none ndiyo ndababwira. Ibihugu by'Uburayi na Amerika binyuze muri Ukraine yatangiye gutera ikoresha intwaro mu Burusiya indani zitwa missile de longue portée. Putin yababwiye ati rero ubu ntago Burusiya buri warwana na Ukraine, Uburusiya bwinjiye kurwana na NATO, bugiye kurwana na OTAN. Ati kandi murazi ni mfungura stock kuko Burusiya ni puissance nucléaire, nuclear power. Nivuga ngo ni mukina isi turayihindura umuyonga. Ubu muyisaniyo ndababwira. Amen. Ubu baravuga ko la troisième guerre mondiale est possible. Bati intambara ya gatatu y'isi yose irashoboka. None kubera iki za never again zidashinga? Abantu se ntibikunda? None si kubera iki biranirana? Eh? Ntidufite umuryango w'abibumbye? Ntufitemo akanama gashinzwe amahoro? Conseil de sécurité. Nimujya mukumva. Amen. Hein? Security Council. Ishinzwe amahoro yi? Yes. None si irakora iki? Ibuziki. Mwumva ha ubuziki? Habuze imyanya yo kubonana? Habuze iki? Eh?
reba isi nonaha tangira mu burayi amen amen jya muri asia jya muri amerika reba afrika yacu isi yose iburasirazuba ubumwe ndiyo ndababwira ubushinwa na buravuga buti niba china na taiwan bagashaka kuvuga ko itari ubushinwa irinjira mu ntambara na amerika ibi nabyo ni menace hari amen uyu mwana mbabwira hariho imyitozo hagati y'ubushinwa n'uburusiya zingabo bari baritoza na Iran nayo irasunika intwaro mu burusiya kuko Iran irakomeye mu ntwaro za kirimbuzi nusoma Ezekiel 38:39 urabona list imana yatanze ibihugu uko bizipanga mu gicerezo la configuration des forces uyu munsi ibihugu biri panze nguko biri yabivuze Ezekiel 38:39 kigitabo ni mu gikomera mashi This is the true word of God. Ça c'est la parole puissante de Dieu. Infaillible. Nous chaque wa ajizera. Kanu zajizera nza kogwa nisoni. Oh hashika matasika. Hallelujah. Ibintu yerekana ko igitabo cyawumeswe n'Imana nzima. Kuko na muntu yari kumenya ibi bintu bizaba imyaka ibihumbi ari umwana w'umuntu. Amen. Yesaya bayeho mugiye na moto ntabwo yari hari ariko urabona ibyo yavuze ngo mugihe isi izabisatira ku iherezo izamera nk'umusinzi ndabwira itazinzira zamera koma kabane ingando ikubitwa n'imiyaga ijya no hino mu ijambo rimwe isi izabura icyerekezo uyu mwanya mbabwira isi yabuze icyerekezo Imana mwijira avuga ati ndumuzabibukurie muri amashami ariko ishami ritaguma ku muzabibu ni nk'uko umuntu atari muri je nacyo yabasha isi yateye umugongo rurema ibaza kwishobora kwiyobora ariko isi ntishobora kwiyobora mu gitumvi y'Imana kuko imbaraga ziyiyobya n'imbaraga ziyirenze ubushobozi bwayo Satani ntabwo ushobora kumurwanya na misile Satani ntabwo ushobora kumurwanya na bomba atomike Satani ni kiremwa cy'umwuka n'ubwami bwe n'ubw'umwuka Satani ni wari inyuma yo kubuza isa mahoro ntabwo rero bashobora kumunesha ubwenge bwabo Barashaka amahoro, amahoro ari kure yabo. Barashaka amahoro, intambara niyo yipresenta. Barashaka amahoro, imivurungano niyo iri mu mahanga. Kubera iki? Kubera ko Imana nabwo isi yayitera umugongo hanyuma isi igira amahoro. Amahoro y'umwana w'umuntu nige gusa yagarutse ku mana yawe umuntu ku giti cye yaba mahanga haleluya none igihumbi 1945 turi rero mu 2024 dore isi rero ayigeze Igeze kandi abo bavuga bati intambara yindi yisi iratwingiranye none ziriya never again kubera iki zidakora kubera ko isi ntiyamenye imana mu bwenge bwayo niko para tubwirira mu bakorinto ba mbere igice cya mbere manishimwe Oh, kumenya imana niyo mahirwe haleluya abakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 21 umva rero impamvu mubona isi ishaka amahoro amahoro akajya kure
kuko ubwenge bw'Imana bwategetse ko abisi badaheshwa kumenya Imana n'ubwenge bw'isi. Imana yishimiye gukirisha abayizera ubupfu bw'ibibwirizwa. Amen. Kuko Imana, amen, yashimye ko isi tayimenya mu bwenge bwayo bw'isi. Imana ishima ko abayimenya bayimenya binyuze mu bupfapfa bw'umusaraba. Kuko ijambo ry'umusaraba kubarimbuka n'ubupfapfa n'ubusazi, ariko kuri twebwe bakizwa n'imbaraga z'Imana. Neno la msalaba ni upuuzi kwa wanaopotea, wanaoangamia, bali kwa sisi tunaokoka ni nguvu za Mungu. Igihe Yesu yari ku musaraba, haleluya, hari ikintu cyari kirakoreka abantu benshi batazi. Igihe Yesu yari ku musaraba, hari ikintu cyari kirakoreka abantu benshi batazi. Igihe yari ku musaraba, hari ibintu biri birakoreka. Haleluya. Hari byiza byawe birakoreka. Haleluya. Imana ishaka ko uyu munsi umenya. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Igihe yari ku musaraba, hari byiza byawe birakoreka. Haleluya. Abakorinto, Paulo namukunda cyane. Imana yamuhaye ibyiza. Hallelujah. Le plus grand penseur de la chrétienté. The greatest thinker, Christian thinker. Hallelujah. Paul, apostle Paul. Mwe muti intumwa Paul. Ture gushimira mwami Yesu. Kwire kwa rihambaye. Wai omuhaye kugitororo ryawe. Inua mikono yako pepea Bwana Yesu Kristo. Hallelujah. Umva kanda twinjize mu bwiru buhambaye. Haleluya. Wewe usijali hata hata ukiwa una pesa muda huyu. Wewe usijali. Haya mambo yana thamani kuliko dhahabu. Haya magambo afite gaciro kurusha madolari yose ya Amerika. Haleluya. Amen. Utunze ya magambo akayizera ni umutunzi kurusha Bill Gates. Uko Bill Gates yo bamubwiye kurufuruje atangira gupapa. Ari kufite amagambo y'urufuruje ati nirembo rinjani wacu. Kugimana yaravuze ngo ubutunzi bwabo ntago buzabacungura. Ngo ibikingi byabo ntago bizabatabara. Ngo ubutunzi bwabo ntago buzacungura ubwingo bwabo. Ngo le rachat de leurs âmes n'aura jamais lieu. Kuko bateme incungu natanze, ibyo batunze ntago bizacungura ubugingo bwabo. Haleluya. Oh haleluya. Umva ya magambo akomeye cyane revelation. Abakorinto wa kabiri ibice bitanu ku murongo wa 17. Amen. Haleluya. Reka tujye ku murongo wa 19 kugira ngo twihute. 19. Kuko muri Kristo arimo Imana yungiye n'abari mu isi ntiyaba ikibabara y'ibicumuro byabo, kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Amen. Ngo igihe Yesu yari mu ijuru nako yari ku musaraba, haleluya, ngo Imana yari muri wa mubiri wa Kristo, uriya yari Gorugota ku musaraba, haleluya, ngo n'Imana rurema yari muri we, ngo yari uriyunga n'abari mu isi ibababarira ibicumuro byabo. Car Dieu était en Christ à la croix, se réconcilia lui-même avec le monde. Mungu alikuwa ndani ya Kristo kwenye msalaba, haleluya, akijiunga na walimwengu, akiwasamehe dhambi zao. Imana nzima niyo yari ku msalaba mu mubiri wa kimuntu. Yari yakuriki? Yari yiyunga n'abantu mu cyimbo cyo kubarimbura, kandi bifitiye ubushobozi. Yariho irabaha ijambo ryo kwiyunga nayo, la parole de la réconciliation. Niyo mabiri ivuga ngo yaje kuvuga shalom kubari hafi, abona abayuda, shalom kubari kure hano mu Rwanda.
ikumusaraba yaravuga ngo shalom mwebwe muri hafi abayuda shalom abari ku mpera z'isi niyo mpamvu Yesu yitwa umwami w'amahoro niyo mpamvu ubutumwa bwiza bwe bwitwa ubutumwa bwiza bw'amahoro injili ya amani iyo ubutumwa bwiza butashe mu buzima bw'umuntu lazima pokee amani ya Mungu impagarara zatashe umutima wawe umenye ko hari kibazo kuko ubutumwa bwiza bwa Yesu bwitwa ubutumwa bwiza bw'amahoro kuko mahoro y'Imana yari aravugwa ku musaraba mu cyimbo cy'uko Imana iduciraho iteka ku musaraba yari aravuga ngo shalom abari hafi shalom abari kure sasa wakati nikiendelea mwambie yule jirani yako ya mwambie shalom kwako ndugu mugeti shalom kwako dada shalom kwako ndugu tukibariki Mungu anabariki haleluya nimukijijwe ufite umuka wera ibyo uri bwature umanira bikora umubwire ati amani ya Bwana kwako shalom shalom ndugu shalom dada haleluya iyo jambo shalom mu Giheburayo ntabwo ari kuvuga ngo amahoro gusa shalom ni ukuvuga ngo ndakwifurije kuguga neza mu mutima wawe kuguga neza ku mufuka wawe muri wallet yawe kuguga neza mu mirima yawe kuguga neza hose mu nzu yawe kuguga neza mu bavandimwe bawe kuguga neza ahantu hose shalom ikubiwemo happiness shalom ikubiwemo ibyiza byose imana yifuriza umuntu imana yabishyize mu ijambo rimwe ry'Igiheburayo shalom birenze gusa amahoro ni ukuvuga kandi murabyumva nimba shalom yari amahoro gusa mu ijambo ry'Ikinyarwanda sibyo cyangwa peace mu cyongereza cyangwa la paix mu gifaransa cyangwa amani iyo bigarukira gusa nasha kubaza amahoro mu mutima wawe Fabien sibyo kumufuka ni zero kuva muri janvier kugera muri decembre abana bakakurira mu maso udafite umugati nyamani kabila gani ya bongo kabisa nimba amahoro yari amahoro gusa mu mutima amen satani akadutikura buri munsi n'ingwarazi tudafite udutabara wagumva ati ntacyo tikura ariko mfite amahoro oya shalom ikubemo ibyiza byose haleluya ni kwa tubwira hano Paulo haleluya oh haleluya mu gihe niyo ndasatira ko turaza gusenga mu kurangiza sibyo umva ibyo Paulo avuga mu Efeso ibice bibiri haleluya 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 ndabyigumanira nitoreye akazahabu ndakagumana oya ngo arumbisha gutanga kurusha guhabwa reka dusangire umugisha uri mu jambo ry'Imana Abefeso bice bibiri ku murongo wa 14 tugeze ku murongo wa 18 hano hariho amagambo powerful afite imbaraga uwo niwe mahoro yacu ngo niwe mahoro yacu amen kuko yahinduye twebwe ababiri kuba umwe akuyeho ubwanzi aribwo rusika rwari hagati yacu rutugabanye amaze gukuzaho amategeko y'iby'imihango umubiri we kugira ngo baba babiri abarememo umuntu umwe mushya muri we ngo azane amahoro atyo kandi ngo bombi abagire umubiri umwe abungishe n'Imana umusaraba ku musaraba awicishije bwa bwanze
yaraje ababwira ubutumwa bwiza bw'amahoro. Uvuga iki ubutumwa bwiza bwa Shalom? Ubwiza bwa Shalom. Mwebwe abari kure. Ni bande bo? Ni batwike abanyamahanga. Yaje atuzanisha Shalom. Nagwe n'ubuti, pu mwabinyabya hamwe. Mwamahanga asengiriwa mana muzabonishano oya na yaje ngo shalom namwe bari kuri amen komeza kanda bari bugufi nabo babwira shalom amen kuko ari buduhesha uko turi amahara kubiri kwegera data wa twese turi mu mwuka umwe amen amen uza kugira ko Yesu afite indi mvugo mugi ataragaruka itandukanye niyi azabakubesha Yesu kumusaraba ntago yavugaga ngo data hora abantu baragucumuyeho nabanyabyaha oya ngo kumusaraba ngo yaravuga shalom shalom kubari kure shalom kubari hafi Nyuma mu butumwa bwiza bwa Yesu ni ubutumwa bwiza bw'amahoro. Amahoro muri sense yayo yagutse. Amahoro mu mutima. Haleluya. Amahoro mu rugo rwawe. Amahoro mu kazi kawe. Amahoro mu mfuka wawe. Amahoro mu mirimo yawe. Amahoro mu matungo yawe. Amahoro amahoro amajyana maza. Amahoro uryama amahoro byuka Shalom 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 Pokea shalom ya Bwana Yesu Hallelujah Imbagarara ntabwo Imana izizana Imbagarara ni umurimo w'abadayimoni Igihe cyose azaba imbagarara mu mutima wawe umenye uko Satani imbaraga zikuzimu yaze gushumuriyeho Ukwiye kumuresista no kwizera gukomeye ngo ni murwanye satani no kwizera z'abahunga muce bugufi munsi uko kw'Imana ishobora byose izabazamura mu gikwiriye ni kuvuga ngo eta normal y'umuntu ubuzima normal ubuzima bwa nyabyo wa nyabwo Imana yageneye umuntu nuko mu mutima we no mu buzima bwe haba shalom ya Yesu Kristo tugarukire kuri isi rero ivuga never again bikongera bikagaruka nambara ya kabiri ya mbere ngo never again inambara isi nizongere imyaka 21 gusa inambara iraje itanya imbaga mu isi nawo baravuga ati never again ntibizongere none uyu munsi twebwe turiho amen turumva ce qui domine l'actualité aujourd'hui ibintu uyu munsi bifite headlines mu makuru imitwe ya makuru mu mbuga ma televiziyo akomeye mainstream za CNN za BBC n'ibiki byose amen Fox News n'ibindi byose Sky News ibinyamakuru bikomeye cyane byo ku isi hamwe n'ibinyamakuru byoroheje byo kuri internet iyo bavuze amakuru mpuzamahanga bavuga ko isi iravuga ko intambara gatatu iri kurugi none kubera iki ni kubera yuko baranze shalom y'Imana uko shalom y'Imana ibanza mu mutima none gahita ikwira rero hose muvuge muti no mu mufuka muvuge muti no mu gikapu ntago ugenda guhawa wiganyira ugatwara igikapu none ukazana ubusa iyo ntabwo ari shalom iyo kuvuga ati mwami Yesu iyi ntabwo ari yo shalom wambwiye amen amen haleluya shalom ya Yesu ni muyitahure uyu munsi ihera mu mutima w'uwizera noneho ikaspreading igakwira hose mu bigushamikiyeho w'uwizera shalom ibigeraho Haleluya. Shalom mu masahani yawe. Shalom mu nkono zo guteka. Urashakara marasanda. Shalom, shalom, shalom.
iyo umuyuda abwiye undi ngo shalom nibyo abavuga ndakwifurije kwagukirwa enlargement hallelujah amen yo betsi yasenze ngo mwami imana hallelujah amen agura imbago zanje na mama yambyariye mu mubabaro uko ya betsi veut dire souffrance yambyariye mu mubabaro amen agura imbago zanje witeka numba mahoro ukangirira neza ukamumugisha amen hari byo yasezeranye imana ariko yabanje kubwira ngo agura imbago zanje oh lord enlarge my territory oh agura imbago zanje ni imbago zahese izo mbago riyo besero ravuga imana yagure ni zahe ni pareseri yawe none se imana ntago izi ko hariho umubisi w'impapuro mpamo yajya gukuraho imbibe z'abandi ariko namwe murasetsa imana irabizi pareseri yawe aho iva ikagera amen nk'uko konservateur de titre foncier abizi umubisi w'impapuro mpamo none oh lord enlarge my territory uwiteka agura imbago zanjye ni imbago zahe uwiteka agende mu biro hariya ajye kuhindura impapuro cyangwa agende kumuturanya mwambure agapande ke yo ntabwo ari ibi yavuga aravuga ngo ubuzima bwawe bwagukirwe iyo umuntu ari mu buzima bwagutse haleluya aho niho amenya ijambo rivuga ngo yaje kubwira shalom abari kure shalom abari hafi ongera umubwire noneho ko uko ubushize kubisobanukirwa bwira umuvandimwe ati shalom igutayeho shalom yuzura umutima wawe shalom yuzure mu bintu byose utunze shalom yuzure ibyawe n'abawe haleluya ngicyo igikorwa cyo ku musaraba umusaraba wa Yesu wakuyeho ubwanzi hagati y'Imana n'abantu Yesu niwe mahoro yacu haleluya Yesu niwe mahoro yacu haleluya la parole de Dieu est créatrice uko ndiyo ndavuga aya magambo nimba utaje mu misa ukawaje uzi ko Imana ari kivuze uko ndiyo ndavuga aya magambo umwuka w'Imana ari warayarema sasa nifate kwa makini siku za mwisho dunia itayumbayumba kama nani kama mlevi isi izadandabirana nk'umusinzi ibyo nago tubyitega tubirimo isi iriho iradandabirana nk'umusinzi le monde chancelle comme un homme ivre wa daimoni wawe warayikubita hirya no hino nk'ingando sibyo imiyaga y'ikuzimu nubwo dufite tekinoloji ihanitse ubu ariko ntibitubuza ko satani anatuyumbisha araza baratuganisha imana yagarura hano agasunika hariya niyo mpamvu isi ya none rubona nta mahoro ifite ariko ntabwo birangiye imana iravuga ngo icyaha cyayo kirayiremereye isi iremerewe n'icyaha cyayo hanyuma ijambo riri terrible ridafite gusubirwamo umva itaanguka na itasimama tena ngo isi izagwa nizongera kubyuka imana ivuze isi niki ni imisozi n'inyanja iravuga imiterere y'abantu bari mu isi mu ijambo rimwe mu mvugo scientifique c'est la civilisation humaine
Amen. La civilisation humaine, notre civilisation, elle va à sa chute. Amen. Alléluia. Civilisation humaine, civilisation mugechiro de tout le monde, il est dominé par l'Occident. Amen. Ici, il est une civilisation dominée par l'Occident, Western countries. Amen. Alléluia. Alléluia. This civilization is dominated by the West. Imana iravuga ngo izagwa ntizahaguruka. Niyo mpamvu ubona ibihugu by'iburengerazuba biriho biraruzinga power, biratakaza power, biratakaza imbaraga byari bifite ku isi. Ibihugu bya BRICS, Brazil, Russia, amen, Brazil, Russia, Ubuhinde, Ubushinwa, Afrika y'Epfo, amen, biriya bihugu byibumbiye hamwe uyu munsi, amen, biyo baragwiza imbaraga bikabwira Amerika n'Uburayi mumaze imyaka n'imyaka mwibaza ko ari mwebwe mutwe w'isi, ariko umenye ntabwo umenye muri mutwe, ntabwo Imana ari mwe yahaye kutuyobora, turahari natwe. Amen. Icya mbere batangira gukora ni ukukubita hasi dolari y'Abanyamerika, bagatangira gucuruza ubwabo batanyuze muri dolari. System shift y'Abanyamerika, swift y'Abanyamerika, swift y'Abanyamerika niyo system yubatse ku isi kugira ngo isi ibe munsi y'igitugu cyabo. Mu buryo transactions zose z'isi, ibicuruzwa byose byo ku isi, ubuhahirane bunyura kuri dolari. Biriya bihugu rero ubu byaciye n'inzira, ubu byakereye banki yabo ya indi n'uburyo bwo guharira ubwabo kugira ngo bakubite hasi icyahaye Amerika kuba umutwe w'isi, ni ukuvuga dolari y'Abanyamerika. Nibyo bita l'extraterritorialité de la puissance américaine. Bakaba ari wabo bagategeka ku mpera z'isi uko ibintu bikwiye kugenda. Amen. Bari muri Amerika bagategeka ku mpera z'isi uko bantu bakwiye kwitwara. Kubera iki? Kuko bafite aho bakanda. Niba banga kubumvira, baza aho bakanda. Bafite ubushobozi bwo kugusha amaleta kubera ko bafite imbaraga, amen, kuri system monetaire y'isi. Ariko biriya bihugu by'Urusiya n'Abashinwa bose bahagurutse kuko igihe Imana yageneye biriya bihugu, Imana yashyizeho iherezo. Niyo mpamvu ko bukiye ko bwije bagenda batakaza ubutware. Urutse turajya muri mu byo bita monde multipolaire, imitwe y'imbaraga iri hirya no hino. Kubera iki? Kubera ko igihe cy'isivilizasiyo kirarangiye, kandi Imana yavuze ngo kizagwa ntikizongera kubyuka. La civilisation occidentale idomina isi, iragwa ntizagaruka. Kubera iki? Kubera iki? Nsubiramo numva hariya hano. Ega mukwiye kumenya amagambo y'Imana. Amen. Amen. Jambo ry'Imana rishumuje politiki ikomeye cyane. Urashakara marasana. Isi izadandabirana nk'umusinzi kandi izanyeganyezwa nk'ingando. Igicumuro cyayo kirayiremerera kandi izagwa yo kongera kubyuka. Amen. Izagwa yo kongera kubyuka. Amen. Iyi civilisation turimo dominée par les occidentaux. Iyi civilisation turimo iri dominée par Abanyaburayi n'Abanyamerika. Yenda kugwa kandi Imana yamaze gusinya nizongera kubyuka. Izasimbuzwa n'indi, na niyo nkuru mbazaniye uyu munsi. Western power nimara kukolapsinga, nimara kugwa, imbaraga ziburengerazuba z'Abanyamerika nyaburayi zimaze ibinyenjana bitanu zikandamiza bari mu isi. Ibinyenjana bitanu Abanyaburayi bateka isi, mwabyumvise?
aho nago nashase gusubira kure mu gihe cy'abaroma sibyo ndavuga l'histoire moderne uko yaje n'impamvu twisanze uyu munsi nk'ibihugu byo ku isi amen biri dominé par l'occident ni kuvuga kugwa kw'isivilisation turimo itegekwa n'iburengerazuba ubuhanuzi bwa Yesaya 24:20 n'ububa igijambo rya nyuma ngo izagwa nizongera kubyuka kuko itazongera kubyuka kubereko izasimburwa nico birayita muri Danieli ibice bibiri ngo ubwami bugengwa nakakabuye kamanutse kadasuniswe n'umuntu arimo ubwako kakurisi yose Yesu ubwamubwiye uri hafi ubwami bwa Yesu Kristo haleluya buri kurugi igihe Yesu azaba ari Yerusalemu ategeka isi yose isi zinjira muri civilization yindi atayuhuriye n'amasivilizasiyo yose yabaye muri isi amen muroga mutese aza kuraho technology iri ya westeri yazanye technology se bayikuye technology iva kuri maîtrise ya science science se ndo yiremye ni imana amen ina murasoma ngo en lui Jésus se cache tous les trésors de la science et de la sagesse ngo ni muri Yesu hayishwe ubutunzi bwose bwo kumenya n'ubwenge buri civilisation yose igira technology na technique zayo amen civilisation yose ko mbere y'abanyaburayi n'abanyamerika hari izindi zabanje la civilisation babylonienne sibyo babuloni igeze ku civilisation yayo etc etc nagushaka kwinjira muri histoire nduvuga ngo iyi civilisation turimo rero iyowe n'abanyamerika n'abanyaburayi nimara kugwa nkuko Yesa mugufite nkuko Yesa yabihanuye ibice 24 umurongo wa 20 nimara kugwa imamu imana yavuze ngo isi nuko ni civilisation mondial nimara kugwa haleluya none Yesu akazana ubwami bwe hazatahaba ibihe bishya ibyo bihe bishya rero bifite ibiranga nuko ngo civilisation Yesu azazana iva mu ijuru haleluya naiza bifite technology yayo kandi yayo nayihuriye ni dufite amen dore teknolojia ya Yesu kwimeze haleluya uyu mwanya mukwango uve hano uje muri Amerika ufata indege sibyo kubera teknolojia yigeze sibyo kuko muvuge mumenye ngo buri civilisation igira ibyayo harimo na teknolojia yayo none teknolojia ubwami bwa Yesu yowe muri isi igari abana b'Imana bibaza ngo ni ibintu bye biraya mucuka ngutse hejuru ya mababa ntibiki nawe ibyo umviriza teknolojia igiye Yesu zaba ari ku ngoma hano muri isi teknolojia icyo gihe izasimbura idufite ya ntabwo tuzayinda gufanya ibibuga by'indege oya uwo mwanya gusa ntisinde hano mu Rwanda ndashaka kugenda Shanghai ntabwo njya gushaka ibyo gutakiye ngo mfate n'amavarizi ngo kingo iki ngo ndagiye ako kanya gusa mvuze ngo Shanghai pa di Shanghai haleluya iyo niyo teknolojia zakora ku bwami bwa Yesu Kristo bivuga ngo rero n'umukene ntabwo bizaba ari ikibazo kuko ntabwo ari ibintu bijyanye na mikoro ahubwo ni ibintu bijyanye nuko twinjiye muri civilisation nshasha y'ubwami bwa Yesu Kristo dore imana yaduhaye lavangu yaduhaye umusogongero Filipo amaze kubatiza yankuru mu Egiputa
ako kanya yangone igize gusha mu maso ibura Filipo ngo mu mwenye guhumbya ngo Filipo yisanga mu mugi wa Azote. Iyo niye technology. Iyo niye technology. Technology yo mwijuru. Hallelujah. Yafashiye ndege. Nayo. Hallelujah. Yagiye kiwe cy'indege cyahe. Nacho. Hallelujah. Hallelujah. Ibyuma bya mwanditse ko yinjiye ni ibihe. Ntabyo. Utu laptop twanyu. Nugo mwavumbura computer quantique. Amen. Ibyo byose igihe umwami azaba ari hano kuri iyi si, iyi tekinoloji twirata uyu munsi izahinduka zero. Nous allons voyager. Alléluia. Alléluia. À la vitesse de la lumière. Reka mbabwire ko Imana ihambaye. Imana ishimwe. Kabwe ko Imana ihambaye. Two people. Come. Come. Bantu babiri hano. Ni umushiki wacu. Mukurikire. Uyu n'uyu tumwite particule. Ni ukuvuga ngo ni uduce tubigize ibyare ibyaremwe. Si byo? Particule. Alléluia. Yaba za electron ya wiki particule itandukanye. Noneho igihe Imana yaremaga ibintu utu duce tubiri twitwa particule nabise particule si byo? Muri abantu bahambaye si byo? Ubu rero muri particule si byo? Izi particule rero hashize miliyari z'imyaka runaka twigeze gukora twigeze guhura. Hashize miliyari imyaka twigeze guhura. Wenda n'isi itararemwa wenda twarahuriye muri za galaxy zindi si byo? Noneho iyi particule tuyivanye mu isi hano. Amen. Turayijyanye apana ku kwezi, turayijyanye ku yindi migabane ya kure ya miliyari na miliyari y'imyaka iyindi galaxy iriya isigaye hano ku kwezi hano ku isi iyi particule. Ok, murabona abana cyane cyane tugira abana tugira imyitozo ugasanga tugize gutya amaguru ari hejuru mu byita gute gutya sibyo? None we sibyo umviriza reka dufate wowe. None wowe aho uri hagati partike niriya harimo miliyari na miliyari imya ane lumiere distance ni miliyari na miliyari y'amakilometero miliyari na miliyari. None nubona uyu nagira guca pa ya siporo sibyo? Nuyu arabikora kandi hagati ya partike ebyiri harimo miliyari na miliyari ya kilometero. Ibi rero Einstein yarinze apfa azunguza umutwe aravuga ati ko nayishuriwe ko nta kiruta umuvuduko w'umucyo 300 km/s sibyo? 299 300 m/s ni gute iyi particule iri mu miliyari na miliyari na miliyari kilometero sibyo? Niriya ebyiri noneho ibyo iyi particule ikoze bigahita bikogwa hariya. Ni ukuvuga ngo rero hari ikintu kirenze umuvuduko umucyo. Albert Einstein yagiye ataramenya ibyo ari byo. Ibi rero nibyo bigaragaza yuko mu Mana nta distance ibaho. Merci beaucoup. Amen. Na niyo mpamvu rero mukurangiza iyo bibiri ivuga ngo babiri bazaba baryamye mu buriri bumwe amen mu kanya ko guhumbya umwe azajya mu wundi asigare twebwe tuyatwibaza ngo ntibishoboka. Siyanse murumva higeze ahantu ibona ko hari ibintu biyisiga
kuko ibintu byemezwa mu physique standard yuta model standard nuko nta kintu mu isanzure kirenga umuvuduko umucyo kugeza kuri sa ariko ziriya particule ebyiri amen haleluya ziri intrique amen quelle que soit distance yazo ikiba kuri imwe kiba no kuyinda wari bise ibi rero byafukamishije science kuko hari zindi loi bataramenya haleluya nuvuga ngo muri Yesu rero haleluya hari zindi loi niyo mana wabwiye ngo muri Yesu haza bindi technology wenda wowe uzaba governor mu ntara yo mu Bushinwa mu kungoma ya Kristo nawe uzaba governor ari mu Bushinwa iburasirazuba uza ba governor sinzi ntara ya America cyangwa ya Canada sibyo we nushaka kumutse twararirimbanaga sibyo wayumise muzamera nkiza particule nubitekeza gusa yuko ushaka kumusura ako kanya wamugezeho hizo ni nguvu za Mungu haleluya uyu munsi birashoboka yuko ikoranabuhanga wowe rirakugora naga telefone waguze urinda gushakisha umuntu akwigishe utununutundi iyo teknoloji y'ubwamigimana nta muntu ayigisha undi twese tuzaba ba IT kuko Yesaya yaravuze ngo ndabona inzira mu myaka iri imbere kera ndabona inzira imyaka 70 imbere ndabona hazabaho inzira izitwa inzira yera ni inzira yayo ngo abahumanye nago bazayinyuramo ariko bazayinyuramo bose nubwo baba bapfafa mu buryo bw'isi ntago bazayoba iyo niyo nzira ya Yesu Kristo iyo tugeze mu mwami Yesu Kristo umupfafa ahinduka umunyabwenge iyo tugeze muri Yesu Kristo nta mupfafa baho hora shakara marasanda niyo mpamvu igihe bafashe abigishwa ba Yesu bagatangira kubakubita hari ikintu bavuze bariya bakuru b'idini y'abayuda baravuze bati aba bantu ko ari abarobyi ko ari abantu sans culture ko ari abantu batize batigeze bajya amashuri yacu ni gute badusonuye n'ishwe byera babyigiye hehe bari baravuga zaburi ikuntu yasojwe muri Kristo ayo magambo tujya tuyasoma tuyigisha aba bantu ubwenge bawukuyehe inama yateranye inteko y'intiti y'abayuda abakuru b'abayuda n'abadokiteri mu mategeko hanyuma umwe aravuga ati ndasabye ijambo reka mbabwire icyo kibazo kiroroshe ni impamvu bafite ubwenge tutabasha gucecekesha tutahangana nabwo kandi nago bize nuko bagiranye nawo mugabo bagendanye nawo mugabo haleluya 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 ngiyo tumwizeye ngo twisanga mu mitima yacu ngo yamaze gutegura inzira zise dusome amagambo mbere kurangiza Imana ishimwe haleluya ubarikiwe ndugu yangu shalom kwako shalom nyumbani kwako shalom kazini kwako shalom Zaburi ya 44 mungu wa 5 hanyuma dusoze hazaba inzira yera abahumanye ntago bazayinyuramo ariko bazayinyuramo bose nubwo baba abapfafa mu buryo bw'isi ntibazayoba hahirwa baba mu nzu yawe babasha kugushima ubudasiba amen komeza hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga hahirwa abafite mu mitima inzira z'igisiyoni
iyo banyuze mu gikombe cyitwa baka bagihindura ahantu h'amasoko imvura y'umuhindo icyambika imigisha bagenda bagwiza imbaraga umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana isiyoni uwiteka mana nyiringabo umva gusenga kwanjye mana ya Yakobo ntegera ugutwi mana ngabidukingira reba witegereze mu maso huwose nashaka umuntu gatatu sinzi ko wavuze heureux ceux qui placent en toi leur appui hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga ceux qui placent en toi leur appui abakwishingikirije hahirwa bakwi bakwishingikirije ils trouvent dans leur cœur des chemins tout tracés ngo basanga mitima yabo inzira zarati zarateguye niyo mpamvu rero iyo nzira Yesaya yahanuye iyo nzira yera haleluya ngo abahumanye ntibazayinyuramo ngo ariko bazayinyuramo nubwo babara ara abantu babaswa mu buryo bw'isi katwoshye iryo jambo ngo nubwo ari abantu babaswa mu buryo bw'isi haleluya nubwo ari abantu basugurutse mu buryo bw'isi ngo ntago bazayoba kubera iki kubera yuko bize kwishingikiriza umwami Yesu ngo ahita mu mitima yabo azana inzira ze akazitunganya mu buryo bagenderera mu nzira ubwe haleluya yateguye mu mitima yabo na niyo mpamvu mukurangiza mukurikiriwe nashaka kuba urugero uyu ni dokiteri mu bintu bitandukanye afite umukozi mu rugo ayoboye ikigo gikomeye uriya mukozi nta na primaire yize ariko umukozi ari mu nzira y'isiyoni ari muri ya nzira ye yera amen umwami Yesu yanditse muri we yateguye muri we inzira ze none uwo mugabo afite ikibazo cy'ubusinzi n'urugero amen arasinda kugezaho akora amarorerwa iyo ageze mu rugo uwo mukozi niwe amuvana mu modoka hari umuntu asinda ariko imodoka yitwara kugeza mu rugo ariko yagera mu rugo bikamunanira kuvamo ibi rero byaranyobeye noneho wa mukozi akaza agafata databuja akamutera shebuja akamukura inkweto sibyo akamutunga akamushyira ku buriri uriya ni docteur wundi hana primaire sibyo noneho mu gitondo akavuga ati ntaje gutera akamusobanura byose mubaza ko umugabo avuga ngo ni docteur oya avuga ati awuri inzoga zamuvuyemo ni mu gitondo bamukore kapotaje noneho yareba wa mukozi akireba nawe akavuga ati ni igihe docteur cyangwa niyo docteur mu byukuri docteur ni uriya mukozi kuko uyu ni docteur w'amafuti afite PhD diabetes kubera iki kuko uriya ntabwo afite inzira z'umwami muri we na niyo mpamvu nta nzira y'amahoro azabona ariko uriya mukozi afite inzira z'umwami muri we mukurangiza rero bavandimwe nashaka kubabwira amahirwe umuntu afite iyo afite Yesu by'ukuri afite amahirwe mu gihe cya none no mu gihe kizaza n'iteka ryose uyu munsi twebwe turazi ibihe isigezemo turazi naho igana ariko bakomeye b'isi bitwa abanyabwenge batazi ijambo ry'Imana ntago bazi isigeze hehe ntibazi aho igana nabo bavuga ko intambara gatatu ishobora kuba bafite icyizere yuko hazongera kuba ibindi bihe murabyumva nyuma y'isenyuka bya byose ngo aza bindi ibindi bihe ntibazi ibyo ari byo rero nashaka kubabwira ko tukwiye kugaruka kuri ya magambo wavuze ngo amagambo y'Uwiteka nayo kwizerwa ngo yavugutiwe
inshuro zirindwi anyura mu itanura asohoka ari amagambo adashobora kunengwa ari amagambo yo kwizerwa for all generations buri generation yose buri urungano rwose aya magambo nayo kwizerwa birantangaza kubona abantu babaye imyaka ibihumbi bakavuga ibintu tuwe turamamo muri iki gihe Daniel yahanuye kugwa kwa biriya bihugu nababwiye by'uburengerazuba Daniel yahanuye kizasimbura imbaraga z'uburengerazuba kwari ubwami bw'Imana Daniel yarahanuye ibintu byose byinshi tuwe turabona Yesaya yarabihanuye Zakariya yarabihanuye Ezekiel yarabihanuye Haleluya abo bagabo bose ntago babonanye ariko bahanuye bimwe kuko umwuka wabavugiragamo ni umwe n'umwuka wera none rero komera ku ijambo ry'Imana isi nigushuke isi byayo bigeze kure ukwiye kumenya ko hari imbaraga ziyobora isi abantu batabona izo mbaraga biravuga ngo n'imbaraga za Satani ariko hagati izo mbaraga hari izindi mbaraga zo zirakora n'imbaraga z'umwami Yesu Kristo ngo mwebwe murindwa n'imbaraga z'Imana kugo kwizera niko Petero yavuze none uyu munsi harageze ko umuntu wese amenya kwizera umwami ingaruka yabyo nuko turafite inzira z'umwami mu mitima yacu nimureke tuzigenderemo hanyuma nshaka kurangiza ndabasaba ko dusenga kugira ngo icyatumye Yesu Kristo ajya ku musaraba cyunge gikoreke mu buzima bwacu batubwiye ngo ku musaraba Imana ngo yari yiyungana bari mwisi ibabari ibyaha byabo ivuga ngo shalom kubari kure shalom kubari hafi birashoboka ko uyu mwanya nta shalom ufite nta mahoro ya nyayo ufite ku mpamvu zitandukanye ariko ubutumwa bwiza bufite imbaraga zo guhindura buri kintu cyose nashaka rero gusaba ngo uhaguruka uri turashaka uyu munsi utane shalom y'Imana haleluya Mwenye nguvu wastahili heshima sote urakoze Holiness reka tuzamo namoko yacu icyo nkubwira cyo nubwo twahamagara shalom ukahuri muri byaha shalom nabwo iza mu byaha ukwiye kubanza kwihana ibyaha byawe kugira ngo ubashe ku benefisi ya shalom y'Imana. Imana iravuga ngo nta mahoro ku munyabyaha. Ishalom tushaka kuhamagara iraza kuza ku muntu wese yamaze kwikiranura n'Imana. Yamaze kwiyunga n'Imana. Uw'Imana itakibaraho icyaha. Uwo rero ni afite uburenganzira kuri shalom y'Imana. Kuko ni icyaha cyajyanye Yesu ku musaraba. Yagiye ku musaraba yikorera ibyaha byacu. Muri kigiye turimo cyanyuma twumvise yuko ubugome buzagwira ibyaha bizagwira bigatuma rero n'abantu benshi matorero ntabwo arabakiranutsi bafite gusa ishusho ariko ni bake cyane Imana ibonamo ubukiranutsi na niko ijambo ry'Imana ryahanuye ko mu gihe cy'iherezo ubukiranutsi buzagenda bukendera buzagenda bugabanuka abantu bazagira ishusho yo kwera ariko baka n'imbaraga zako izo ngo l'apparence de la piété bazagira ishusho kubaha imana ariko mu mitima nta kintu gihari rero muvandimwe nashaka kukubwira utazi umunsi n'isa urupfu rushobora kuza si byiza kuguma uba muri iyo kondisiyo y'ibyaha ukwiye gutera intambwe ukazana imbere imana ikagukuraho ibyo byaha byawe kugira ngo nawe winjoyinga amahoro asesuye shalom y'imana Reka dusenge. Data ndakweretse iteraniro. Ijambo ryawe rimaze kuvuga ngo Yesu yaje
avuga shalom amahoro kubari kure, shalom amahoro kubari hafi. Tumaze kumva ko isi iradandabirana nk'umusinzi, isi iradandabirana irakubitwa hirya no hino nk'ingando. Isi ntabwo ifite icyerekezo, ngo icyaha cyayo kirayiremereye kandi ngo izagwa nizongera kubyuka ukundi. Mwami, ndasengeye buri muntu wese wumvise ijambo akaryakira mu mutima we, akaba yariyunze nawe kugira ngo shalomu yawe yuzure muri we, ikwire mu buzima bwe bwose, igere mu byo atunze, igere mu be, igere muri buri kintu cyose. Abantu bose nibamubona bamenye ko ari uwahawe umugisha n'Imana. Mu izina rya Yesu, umutima wo kugomera Imana ndawuranduye muri wowe. Mu izina rya Yesu, imizi iguhambiriye muri iniquity guhambiriye muri kamere yo gumera Imana twarazwe na Adamu na Eva, iyo mizi mu izina rya Yesu ndayiciye. Ndamagaye uruzi rwo gukiranuka mu itorero ry'Imana. Ndamaga uruzi rwo kiranuka mu itorero ry'Imana. Uruzi rwo kiranuka rutembe mu itorero ry'Imana. Atari denomination, itorero ry'Imana mu biro wa Kristo kwisi. Uruzi rwo kiranuka rutembe mu itorero ry'Imana mu mpande zine zisi. Rutembane kugomera Imana kose. Rutembane uburyarya bwose. Rutembane imbaraga z'ikibi zose, kugira ngo Imana igaragaze ko ifitiye ubwoko yironkeye. Ibiti byo gukiranuka, terebanzi zo gukiranuka zatewe mu busitani bw'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga Satani, umwami uteye iki kirere, umuka ukorera mu bantu bagomera Imana, izo mbaraga ze turazicyashe mu itorero ry'Imana mu izina rya Yesu. Mwami, uduhe kugendera mu gakiza k'umwimerere, nitubindyarya isi menye icyo turi cyo muri Kristo. Reka izi nzira zawe Mwami tuzigenderemo, kuko wazishize muri twe. Iyo nzira yera Yesaya yeretswe, reka Mwami tuyigenderemo, uko ni wowe nzira n'ukuri n'ubugingo, nawe ugera kuri Data atanyuze kuri wowe. Urakoze rero Mwami ku ijambo ryawe ry'uno munsi. Turizera yuko ritaguye nk'imvura igwa mu butayu. Turizera ko ryaguye mu butaka bwiza, kandi kuza rivomera igihe gikwiriye, rizera imbuto nyinshi, imbuto zo gukiranukira Imana mu izina rya Yesu Kristo. Ndatuye kuri uwo mwana w'Imana yuko iri jambo riba impamo mu buzima bwawe. Ibyo byose byatumaga ushidikanya ku mbaraga z'agakiza, uyu munsi bikurweho. Uhamye ibyuzi ibyo wabonye, uhamiriza abantu Yesu Kristo n'imbaraga ze. Kubera ko izo mbaraga warazibonye, zirakora muri wowe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen, amen. Reka rero tubahe umugisha, niturangiza kuba umugisha namwe muhane umugisha. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no gusabana n'Umwuka Wera bijyanze twese, amen. Shalom, shalom. Nimuhane shalom uyu mwami. Mwayatuye none muyihane sawa sawa.